utabizi mani oya nje nabyo nzi nyange mbwira ubwire n'abadukurikiye urabona hano ugeze ku gisozi ari kuri rusengero rw'abatifu ikatarira korosi zizamuka urazamuka nyine ukatugira hano hari icyapa kinini cyanditseho Mamba Design hari iranga kabisa Mamba Design Mamba Design ariko ndikumva iryo zina atari ubwa mbere ngiyumvise ntabwo ari ubwa mbere iryo zina ntabwo ari ubwa mbere ngiyumvise kubera ko no muri shuti ya Sky 2 iriya icara wige yigeze ku ari na ka interview gatoya nabonye ndikumvamo ngo Mamba Design ni wamwambitse cyane babose ndyo babatayemo na Sky n'abakomediye n'abanetso n'ababushari ariko barambwiye ngo urabambwe n'ababushari n'aba cyakoze n'aza kiracyangwa Sky Dancers hano imbere yacu turabona umuhungu umeze neza cyane uri pose kabisa ndakeka benshi baramuzi ni umustari byadanje bamwita The First Korea ari we nyiri The First TV reka tumwegere twumve ibyo atubwira The First murakoze kwa kwakiri ibisanzwe nyine banita The First Korea amazina muresha mu buzima busanzwe nafite na TV yitwa The First TV kandi ni TV nziza cyane ni ibintu byanjemo nyine nanjye gitekerezo cy'uko kuba nakora TV nabonye ari icyo gitekerezo cyiza cyane kuko mbafite ibintu cyane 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 mfite amakuru y'abastari bafite ibintu byinshi cyane dufite no kuzamura impano z'urubyiruko cyane ibintu byinshi cyane byose sinabivuga mu mirondoye ariko niyiteke kuko ni bori zabirenze kabisa noneho watubwira kuri ya YouTube channel yawe ikintu igamije ku buzima bwa buri wese waza akayirebaho cyagakora subscriber urumva mu mwanya yaba ni ibintu babikomeye cyane rero watubwira content kuri bira kuri ya YouTube channel ya YouTube nago nayifungoje ari yo gukiniraho kandi ndashaka kuzamura impano z'urubyiruko kenshi na kenshi ndashaka guhindura amateka bari abantu zo batahinduye bari kubona ba Emrene kuko igamije kujyanye n'urubyiruko cyane cyane The First twumva ko uri umustari koko uri umustari ntago ndabimenya neza ariko numva nange bayo dufite amakuru yuko ngo uri umustari wagiye mu ndirimbo ya Region ya Platini ya Banason ba Sky tu bose ba Magic the Black bose barakuza ubu ngubu nta umustari wagucaho anga gutambuka yataguteye peace ibyo nibyo ni bisanzwe kabisa ariko nakomeje kwitegereza ndeba ko gapira mbona ni kaka ni Chris yari yambaye muri jugumira kabisa njye buri narwo byo byuze ko mfite TV mfite n'iduka narwo icuruza imyenda kabisa mfite yo mubyara wanjye bamwita Mamba Design umuntu nyine urukwambika abastari cyane cyane none se mwe wambitse Chrisiza cyane nge na n'umubyara wanjye eh niba mvuna nge bona gataye mu nyine suye none se ubu ntago tuzavuga ngo wari wamuvaje ntago navaze cyamumana na kiriya ariko uko bigaragara nge uba wamwambitse biba ari ibintu byanjye ariko nange bayamaye amafaranga afate none se imyenda ntagisa nugute se niba ari gasasa eh twarariye sa none se uruganda uruganda rigarukura imyenda myinshi uwo mwenda ni byo rwa muhaye kabisa eh ugase nta kibazo ubwo ntariko ntago ndi kubyumvamo neza ikintu kwisize mu mustari kuri wagafashe ubujyo mwamwambitse iyo duka ryanyu rirazwi cyane subwo uranga utabizi mana oya nje nabyo nzi nyange mbwira ubwire n'abadukurikiye urabona hano ugeze ku gisozi ari kuri rusengero rw'abatifu ikatarira korosi zizamuka
urazamuka nyine ukatugira hano hari icyapa kinini cyanditseho Mamba Design hari iranga kabisa Mamba Design kabisa Mamba Design ariko ndikumva iryo zina atari ubwa mbere ngiyumvise ntabwo ari ubwa mbere iryo zina ntabwo ari ubwa mbere ngiyumvise kubera ko no muri shuti ya Sky 2 iriya icara wige nigeze ku ari nareka ka interview gatoya nabonye ndi kumvamo ngo Mamba Design ni wa mwambitse cyane babo sinjye babatayemo n'abaskari n'abakomedie n'abanetso n'ababushari ariko barambwiye ngo nabambwiye n'ababushari n'aba cyakoze ntase kiracyangwe bushari ajyanye kwa Beni niwe mwemwe mwakimwaye fo man dufite ibyangare muri external yacu Nakora bwo muri extant. Nari ngoso. Ekiti byangwa hano ugeze hano nyine kwa Mamba Design. Turebe byangwa nyuma harimo ibyangwa byatanzwe. Ariko biraniranga rwose akanga ubuhagaze ko ntano mu gikoro. Ariko ari peyari ko nyine. Isanzwe kabisa. Dore mu mutwe Adidas dora kanga crisis yari yambuye. Tugumira. Ariko se nakubazaho gatoye ntacyo bitwara hari nk'umuhanzi ufana hano mu Rwanda arahari niba mwitanga iki niba ntabangarira ufana ni Bruce Melody none se waturimbira ku ndirimbo imwe yaririmbye wakunze mu buzima bwawe irahari waturimbira wo nka waduha nka gapera pe saka kanya David tawe Oya nta kibazo ati ndayibuka da. Eh none sindirimbo w'indirimbo kunda wayibagira. Kibazo ikoze Jason. Eh. Ese ko Jason niwe ntago yaririmbye ntiri hanze ku ma YouTube channel hose ntwirwa twiririmba. Acyo bitwaye. Na so ni rite. Ese nyibagirwa. Cyese mu kanya nimara kunywa amazi ngatekereza. None se. Amazi afashe cyese ku mubiri w'umuntu. Aho unyikomeze kwiyuhira amazi buri amazi ni meza cyane. Amazi ni ikintu kijya mu mubiri ukamera neza kabisa. Ukaruhuka amazi ni meza cyane avura amavunane. Sha ni ibintu avura ni byinshi cyane n'imitwe idakira. Sha amazi na y'agaciro kabisa. Cyangwa ntagara amazi. Usubira guhake kari iki se? Kandi kubona bisa nka bya bintu nk'ibyita ibiti biri kiri ko n'ubyo nabonye bisa n'amazi ntabwo ari muri keri ngiye kubona n'ubwo nda muri keri umuntu nawe ujya gusenga ni umukristo ariko inzoga nazivuyeho muri iyi minsi ubu ngubu ndi kunywa amazi kabisa mbese gahunda yatumwe rese urayizi gahunda nta muntu utayizi kuko baba bari kudushikariza kuma mu rugero kandi akumuka agasamarana nuza na yago yago asigaye anywa akagenda ku mihanda hene y'abantu ese wigeze umubona cyane uko umusebya bro ntabwo ari uko umusebya yago undi yadufitanye ibibazo ibihe bibazo se none yago yanyimye boro zanjye namutije imyenda aragenda arayitwara wamutije ariko baranze iyo defo asigaye bayibye Oya abaye cyangwe bakakigira cyawo Oya ari ukuntu abari muri shuti urumva muri shuti abayataye mutwe cyane hari ibintu byinshi ari kwitaho ubwo utagiye muri shuti buriya n'ikintu mutari muzi ku mazi amazi ni meza cyane ku buzima bwa buri munsi ni ikintu kigufasha nyine kubaho neza kabisa kuko utayanyweye ntabwo wabaho neza nicyo twashaka kuvuga iyi TV ikintu igamije nababwiye muri mu cyamake zanjye iyi TV ni buri zafasha urubyiruko gutera imbere buri zajya ibitekerezo byinshi cyane by'urubyiruko turebe icyo urubyiruko muri iyi myaka cyangwa imyaka yashize icyo byagezeho n'uyu mwaka turi kwinjiramo turebe icyo uzaba bigejejeho ni buri nyine ifite ibintu byinshi cyane ibiganiro byinshi cyane The first makuru ya Star Caramel
dusoza n'iki wabwira urubyiruko muri rusange? Cyo nababwira urubyiruko ni ugukura amaboko mu mufuka bagakora kuko ntabwo iwabo bazakomeza kubahingira kuri umufuka bakora amafaranga bareka ibintu byo kunywa amayoga kuko inzoga ntanu yakugeza ntabona nanjye kunywa amazi. The First, reka tugushimire rero wakoze kwitabira The First TV, turagushimiye. Subscribe.